Yes, reka dukomereze naho twari tugeze inkuru yacu. Ndetse muribuka yuko twasize umusore wacu mama wiwe babashije kuba yagera aho ngaho, ndetse ari we mama Rava. Ubwo Rava nawe yatangiye kuba yavuga ati mama, ati gute ugeze aha ngaha, ati kandi sekereteri yari yambwiye kutari aha ngaha. Ubwo mama wabo yageze aho ngaho arangije atangira kuba yabatuka ababwira ati ariko ibi ngibi mubona ari ibintu bikwiye abantu nkamwe cyangwa se abana nkamwe b'urubyiruko muri kuba mwakura. Rava niko gutangira kuba yabwira mama wiwe ati ariko mama, ibintu uri kuba watekereza ntabwo ari byo. Ubwo mama we niko gutangira kuba yamubwira ati mwana wanjye, ati nawe umaze kuba waba ikigoryi, ati ngewe nahoze aha ngaha ndi kuba nareba ibyo uri kuba wakora. Mama niko gutangira kuba yamunyuzamo inshi amubwira ati ubu ngubu, ati nta giceri na kimwe niyo cyaba ari 100, ati wemerewe kuba wakura kuri konte, ati kuko ubu ngubu ibyo wari uri kuba wakora, ati namaze kuba nabibona ndangije. Bwira sekereteri cyangwa se musaba kuba yahagarika amafaranga yawe yose kuko numva uri kuba wayakoresha ibyo ushaka. Ubwo Rava niko gutangira kuba yabwira mama wiwe ati mama, ariko uri kuba wabyitiranya, ati kuri kubifata ntabwo ari byo. Mama niko kwikiriza se kari kababaye ariko we yavuga ati mwana wanjye, ati sinatekerezaga ko waba ikigoryi bigeze aha ngaha, ati gute wankorera ibintu nk'ibi ngibi, ati gute wafata inzu naguriye umukobwa wanjye cyangwa se umugeni wawe kwino ukaba wayiha uwo mukobwa ntazi, ndetse nagera aha ngaha akaba yamfata nabi na mama Queen. Ati ubu ngubu mama Queen ari kuba yambonamo nk'iki imbere y'uko uwo mukobwa hari ibintu yabashije kuba yadukorera. Ubwo ngubwo Rava niko gutangira kuba yamubwira ati ariko mama, ati ngewe mama Queen nari kuba nagerageza kuba namusaba imbabazi, ati ariko yanze kuba yanyumva. Kwibutsa kureba neza niba waradukoreye subscribe, nuba utarayikora ube wayikora, ndetse ujye no muri comment utubwire ukuri kubona aka gakuru. Nubasha wagakunda uze kuba wadukandira kuri like, ndetse nukomeza kugakunda cyane udushyirire imitima muri comment, ndetse nuyishimira uze kuba wayisharinga kuri bagenzi bawe nabo birebera inkuru nziza kandi zigira amasomo zidusigira mu buzima bwacu bwa buri munsi. Barakwereka aha ngaha Rehemu we yatangiye kuba yabwira mama Rava ati ariko mama Rava nawe urabizi urukundo rujya aho rushatse, ati kandi njye n'umuhungu wawe turakundana, ati sinzi niba utari kuba wabibona cyangwa se hari icyo utari kuba wabona aha ngaha. Ubwo Rehemu amaze kuba yavuga gutyo, mama wa Queen yatangiye kuba yakiyunamira arangije aravuga ati koko, ati ibi ni ibiki muri kuba mwakorera umwana wanjye, ati ibi ni ibiki, ati muratekereza Queen naza kumenya ibi ngibi ari buze kuba yamera gute cyangwa se ari buze kuba yabyakira gute. Barakwereka Rava aha ngaha mu bugoryi bwe bucyo agira, yatangiye kuba yababwira ati uwo mukobwa muri kuba mwambwira Queen, ati nawe agomba kuba yamenya ibi ngibi kwanza, ati kandi nabasha kuba yabimenya, ati ngewe nawe tuzabasha kuba twahana divorce, ati kandi nzamuha 30% by'imitungo mfite, ati noneho ati ndumva bitunganye, ati surishimye noneho, ati uwo mukobwa wawe humura, ati nzamuha ku mitungo, ati ntago azabaho nabi. Ubwo Rehemu nawe n'ubwishanutsi bwinshi n'ubwishongobozi yatangiye kwivanga muri family mata cyangwa se mu bibazo bya famiye. Arangije aravuga ati umugabo wanjye nyitayeho, ati niba wabwenga azaba 30% by'imitungo afite, ati nuko ari kuba babyiriye impuhwe, ati kandi mugomba kuba mwabyakira, ati sibyo ahari. Ubwo mama w'umukobwa cyangwa se mama wa Queen yatangiye kuba yavuga ati mwana wanjye ni ibyo ngibyo uri kuba wambwira niko kuba yakwakora. Rava ati Rava nawe ni ibyo ngibyo uri kuba wakifuza, ati urabizi ko Queen mwabanye mukiri abana, ati kandi urabizi yagukunze guhera mu bwana bwiwe, ati ntago ari imitungo yawe ashaka, ati icyo ashaka ni urukundo, ati ariko kubera iki mutari kuba mwanyumva. Ubwo Rehemu yatangiye kuba yabwira mama Queen ati ariko mujye mugabanya imirurumba, ati urumva 30% zaba bahaye atari amafaranga make cyangwa se ari imitungo mikeya. Ubwo ngubwo Rava niko kuba bamuvanga mu mutwe, arangije aravuga ati muceceka aho ngaho mwese, ati nta magambo yanyu nshaka ko nakumva, ati muri kwa mwamvanga mu mutwe. Ubwo umusore Rava yatangiye kuba yababwira ati noneho ndabihinduye, ati nzamuha 50%, ati by'imitungo yacu. Ubwo mama niko gutangira kuba yabwira Rava ati Rava, ati nuko nguko ufata Queen ndetse na mama wiwe, ati gute watinyuka. Rava niko gutangira kuba yahamagara ati mama, ati ariko 50%, ati by'imitungo yacu nzaba mbahaye ni byinshi, ati ndatekereza byababeshaho,
ati ubuzima bundi baba bagiye kuba batangira kuba babamo bushyashya tudahari. Ati kandi urabizi neza mama wa Queen ndetse na Queen twabitayeho kuva na mbere, ndetse babaga mu rugo bameze nk'aho tubana twese mu rugo rumwe. Ati rero ndumva izo 50%, ati nta kintu twaba tutabakoreye. Mama aramubwira ati mwana wanjye, ati uzi ko kuko wamaze kuba wahinduka koko. Ubwo umusore yatangiye kuba yabwira mama wiwe ati mama ariko nawe reka kuba wakikunda cyangwa se ukunda abo ngabo kundusha. Ati basi turaza kuba twabaha 65% by'imitungo dufite. Ati ariko babashe kuba bagenda babeho nabo. Ati ariko ntimukomeze kuba mwambwira gutyo. Ubwo Rehemu nawe niko gutangira kuba yamubwira ati mugabo mwiza, ati ariko nawe uri kuba warengera. Ati ayo mafaranga cyangwa se imitungo uri kuba wabaha ni myinshi. Ati 65%, ati ni byinshi cyane warengereye. Ubwo mama wa Lava nawe yatangiye kuba yamubwira ati mwana wanjye kubera guhera ubu ngubu, ati ni ngiye mukuru w'umuryango wacu. Ati rero ibyo muri kuba mwavuga, ati mwebwe ntago mubizi. Ati kandi nako gakobwa ibyo kari kuba kakijandikamo cyangwa se ibyo kari kuvuga nta gitekerezo na kimwe kabifiteho. Ati ubundi gute wowe watinyuka kuba wavuga cyangwa se wakijandika mu mitungo yo mu muryango wanjye? Ati hari n'agace na gatoya uziho. Ubwo ngubwo umwana niko kuba yatangira kubwira mama we ati ariko mama, ati ndatekereza ari uko nguko twakagombye kuba twabikora. Ati kandi ndumva nta kibazo kiribashe kuba cyabijyamo. Ati se wowe hari ikibazo uri kuba wabyumvamo tubahaye 65%? Ubwo mama niko kuba yabwira Lava ati njye nari narahaye imitungo yose Queen kubera ko mwabanaga, numva nta kibazo kibirimo kandi kwe nari mbashe kuba namwizera ko atazigera guhemukira. Ati kandi ngizi n'inyandiko, ngizi nawe zirebera ugomba kuba wazisoma. Ati ubwo rero nuhitamo ko wawa mu izo 65%, atuze kumenya ko nta kintu na kimwe n'ubundi urabusigaranye, ataraza kuba yabisigarana wenyine. Aturaza kuzenguruka mu mihanda umeze nk'umwanda. Ubwo umusore wacu Lava yatangiye kureba ahangaha nk'ibishyimbo byapfubye. Arangije atangira kuba yabwira mama we ati mama nta mitungo n'imwe wigeze unyandikaho. Barakwereka ahangaha Rehemu we ntacyo biba bimubwiye, ndetse mu miryango barwana cyangwa se bakicana ntacyo biba bimubwiye. Yatangiye kuba yabwira mama w'umusore ati murikunda. Ati gute watinyuka? Ati urabizi ko uyu nguyu ari umwana wawe wenyine. Ati gute wamukora ibyo ngibyo? Ubwo ngubwo n'umusore Lava yatangiye kuba yakinginga mama wiwe amubwira ati se mama, ati ubu ngibi ni ibyanyabyo? Ati cyangwa uri kuba wankinisha? Ubwo niko kuba yakunama cyangwa se yaca bugufi. Arangije atangira kuba yareba inzandiko, atangira kuba yavuga tuzi ko ari ukuri. Ati mama, ati gute watinyuka? Barakwereka muri ako kanya mama w'umukobwa wacu Queen yatangiye kuba yahindukira, atangira kuba yabwira mama w'umusore ati ariko urabizi urana umusore wawe wenyine cyangwa se niwe mwana wawe wenyine wabyaye. Ati ntabwo wakagombye kuba wamukora ibingibi. Ati sinatekereza ko ibingibi byagera ahangaha. Ati ku buryo waba wahaye umukobwa wanjye cyangwa se waranditseho imitungo yawe yiwawe ukayiha umukobwa wanjye. Ubwo mama w'umusore Lava niko gutangira kuba yamubwira ati nubwo ari we mwana wanjye wenyine ngira cyangwa se ari we mwana wanjye wenyine, ati niba yakoze ibikorwa bibi atagomba kuba yabihanirwa. Mama wa Lava yatangiye kuba yamubwira ati mwana wanjye nubwo ari we wenyine, ati uyu munsi ngomba kuba nakwigisha isomo. Ati kandi ibingibi, ati ntuzegere ubindenganyiriza habe na gatoya. Ati kuko byose ni wowe ubashije kuba wabyitera. Kumbi cyane kimaze kubona ko nta bundi buryo ndetse na mama wacyo yabashe kuba yarakara, cyatangiye kuba cyamwegera kiramubwira ati mama, ati babarira ndakwinginze. Ati nanjye ibyo nabashe kuba nakora, ati ntago nari mbizi mama. Ati ndakwinginze mbabarira. Ati guhera ubu ngubu ntago nzongera kuba nakitwara nk'ikimara. Mama niko kuba yakongera kuba yamwibutsa ko ari umubyeyi. Arangiza mukozamo insha aramubwira ati mwana wanjye, ati igihe cyose ugomba kubaha abakuru, naho igihe cyose nta kinyabupfura ufite, ati ugomba gukomeza umeze nk'uko nguko umeze utacyubaha abantu. Icyana niko kunama ndetse gicisha bugufi, kirangije kijya ku mavi kibwira mama wacyo ati mama ndakwinginze irengagiza ibyabaye uyu munsi. Ati ndetse na Queen ndamukunda kandi mukunda cyane. Ati ndetse ndagusezeranya turaza kuba twasubirana nyuma y'ibi ngibi. Ati ntabwo nzongera kuba namubabaza. Mama nawe yari yarakaye ahangaha, yakomeje abwira icyana cye ati muri uyu munsi ndaza kuba nakwigisha isomo ry'ubuzima. Ati ndetse uraza kwiga ko mu bikorwa ndetse no mu mugambo ugomba kuba wagiramo discipline. Icyana niko kuba cyarakara kirangije kirahaguruka,
ati ubundi igihe nahereye mfukama nkwinginga ati nta nubwo biza kuba byakongera, ati ubundi urareba igihe naherera, ati ubundi gute uri kwitwara gutya, ese uri kugaragaza ko ukunda Queen cyane kurusha umwana wawe wibyariye, ati nanjye guhera aka kanya ati ntabwo ukiri mama wanjye ndabivuze. Ubwo ya nshoreke yiwe Rehemu nayo yatangiye kuba yamubwira ati yego rwose ati nibyo, ati umugabo wanjye yahisemo neza kuba yakubwira ko utari mama wiwe, ati ubundi gute watinyuka cyangwa se wahangara kuba wabwira umwana wawe amagambo ameze gutyo cyangwa se ukitwara gutyo imbere y'umwana wawe, ati se uri kuba wagaragaza ko ukunda Queen cyane ahangaha. Ubwo mama we niko gutangira kuba yamubwira ati mwana wanjye ati niwe umbwiye ngo ntabwo ndi mama wawe cyangwa se ngo guhera ubu ngubu ntabwo nshaka nka mama wawe, ati ujye kuba wabanza gusoma neza ndetse urebe n'itariki zawe n'ibyandiko by'amavuko byawe, ati uraza kuba wasobanukirwa ibintu byose, ati kandi ndabizi uraza kuba wasobanukirwa. Rero atangira kuba yabwira nyina w'umusore ati we byawe twabashije kuba twabibona ahangaha, ati ushatse wavana ahangaha ukagenda ukadusiga ahangaha. Ubwo Rehemu yatangiye kuba yabwira mama w'umusore ati umugabo wanjye arakomeye ndetse ni na perezida w'iriya kampani ya Royal Group. Ubwo mama yatangiye kuba yamubwira ati Jimmy ati Ben ati nibyo ra. Ubwo ngubwo umusore nawe yari ahagaze ahangaha ndetse Rava yatangiye kuba yakiyumvira ari kuba yabwira umukobwa ati ibyo mama ari kuba yavuga ni ukuri. Ubwo mama yakomeje ababwira ati ahubwo mwabana mwe ati mwe icyo mutazi muba mugomba gutuza mugahama hamwe. Ubwo rero niko gutangira kuba yamubwira ati ntabwo nabyizera, niko gutangira kuba yabaza z'umusore wacu ahangaha ati Rava ati ibyo mama ari kuba yavuga ati byose ni ukuri. Rava akomeza kuba yamubwira ati yego ibyo mama ari kuba yakubwira ahangaha ni ukuri, ati nta na kimwe ari kuba yakubeshya. Ubwo Rehemu yatangiye kuba yayomba aho ngaho ati ntabwo bishoboka, ati si ibingibi byashoboka gute. Kumbe mama wa Queen ahangaha yatangiye kuba yabwira umusore ati Rava ugomba kuba wakumvira mama wawe, ati ntabwo ugomba kuba warengera ngo ukomeze kuba wateza ibibazo bingana gutya ahangaha, ati kandi urabizi mama wawe ati ni wowe mwana ufite wenyine, ati ntabwo wakagombye kuba uri kwitwara gutyo. Kumbe cya Rava niko kuza gisunika mama wa Queen kimubwira ati iyo utaza kuba wageze ahangaha cyangwa se yataza kuba wowe ati umunsi wanjye wari kuba wagenze neza, ati none reba ibibazo byose uri kuba wanteza none ukarangiza ukambwira ayo magambo ameze gutyo. Ubwo mama we nawe ngaho yaratunguwe atangira kuba yabaza umwana we ati Rava iyo myitwarire ni iyihe, ati iyo myitwarire wayikuye hehe. Rava niko gutangira kuba yamubwira ati ndetse niba ibisezerano byawe by'amafuti ati cyangwa se ibipapuro byawe by'amafuti wazanye ngo ni iby'amasezerano ati ngenda byanze, ati kwanza muve n'ahangaha mugende. Mama we yakomeje abwira umuhungu we ati ugomba kwakira ko ibingibi byabaye, ati kandi igihe imitungo yo muri family ati nabashije kuba nayegurira uriya mukobwa Queen. Ubwo umusore yatangiye kurakara atangira guca bya bipapuro niko gutangira kubwira mama we ati ngiye byuri kuba wambwira sindi kuba nabyumva, ati ngewe sinzigera ndeka uriya mukobwa Queen kaza mu muryango wacu agatwara imitungo yacu. Ubwo ngubwo mama yatangiye kuba yavuga ati umwana wanjye noneho amaze kuba yasara, ati noneho amaze kuba yasara neza neza, ati ndebera ukuntu ari kuba yakitwara. Mama Queen aho ngaho we yari yumiwe ndetse mama atangira kuba yabwira umwana wiwe ati ibingibi byose uri kuba wakora ati nibyo ubusa ugomba kuba wava ku izima, ati kuko imitungo yari ihari nayihaye uriya mukobwa Queen, ati kandi nawe urabizi, ati nakekaga ko mugiye kwa mwaba umugore n'umugabo. Ubwo umusore Rava niko gutangira kamere kuzamuka arangije abwira Rehemu ati Rehemu mfashaho gatoya. Niko kuba baza batangira kuba bafata umukecuru mama Queen batangira kuba bamuta muri iyo mbarani iyo bita yombi. Ubwo mama w'umusore yatangiye kuba yamubwira ati Rava kubera icyo uri kwitwara uko nguko, ati wabaye iki. Ubwo Rava niko gutangira kubwira mama wiwe ati hamagara sekreteri aka kanya duhagaze ahangaha, ati umubwire abe yarekura imitungo yanjye cyangwa se n'amabanki account yanjye yose yarekure bashe kuba nakoresha imitungo yanjye uko nshaka, ati kandi nutaza kuba wabikora ati iki gikecuru kidafite icyo gisobanuye ati ndaza kuba nakica. Bantu murajye mureba iki imitungo yari itangiye kuba yakora ahangaha. Batangiye kuba baniga mama wa Queen ndetse ahangaha mama babwira ati mwaretse mwabana mwe, ati mwaretse ibintu muri kwa mwakora katari byo. Ubwo ngubwo Rehemu yatangiye kuyabwira mama wa Rava ati n'ubundi aha hantu haratuje byahatari cyangwa se haratuje cyane, ati n'ubundi ibyo turi buze kuba twakorera ahangaha ntawe uri buze kuba wabimenya cyangwa se nta n'ubyitayeho. Ubwo ngubwo Rava nawe akunga mu ry'umugore we cyangwa inshoreke yiwe ati mama hamagara vuba,
ati nta mwanya mfite, ati wowe hamagara ibyo uhamagara ubabwire babashe kuba bagira ibyo bafungura ntarayicuye umukecuru, ati kandi uyu mukecuru naza kuba yapfa, ati yose araba ari amakosa yawe, ati ntuze kuba wabinkiraho. Mama nawe abonye nta kundi biri buze kuba byagenda, abonye umwana we yigaruriwe n'umujinya cyangwa se n'ishyari ryo kuba yasigarana imitungo y'iwabo, yatangiye kuba yahamagara. Ndetse muri ako kanya mama w'umusore yatangiye kuba yahamagara sekeriteri, arangije aramubwira ati ndashaka ko ubasha kuba wahindura za mpapuro, ati ukaba washyiramo izina. Ubwo umusore niko gutangira kuba yamubwira ati shyira loudspeaker numva ibyo muri kwa mwavuga, ati utaburi kuba wangambanira, ati ndabazi. Ubwo umugore yashyize loudspeaker, sekereteri arangije atangira kuba yabaza mama w'umusore ati ni irihe zina ushaka ko dushyiraho. Mama we yarangije aramubwira ati muze kwandikaho Rava, ati imitungo yose kandi ataba ari we muze kuba mwayandikaho. Mama amaze kuba yatanga itegeko, abangaba batangiye kuba bamumeneka ndetse baramuseka cyane. Rehema atangira kuba yakishima abwira umugabo wiwe ati sheri ubungubu imitungo yose ni iyawe, ati ubungubu tugomba kubaho tunezerewe kandi twishimye, ati kuko turi abakire. Ubwo ngubwo umusore yatangiye kuba yareba mama wiwe, mama we yatangira kuba yamubwira ati Rava ubungubu imitungo yose ni iyawe, ati ubungubu byose ni ibyo wabijyana, ati kubera iki utarekura mama wa Queen ngo abashe kuba yagenda. Ubwo umusore Rava yatangiye kuba yabwira mama wiwe ati ninde se wakubwiye ko numara kuba wanyohereza imitungo kuri ntuza kuko cyangwa se wanyandikaho imitungo ku mazina yanjye, ati ndi buze kuba narekura uyu mukecuru. Ubwo mama niko gutangira kuba yavuga ati kubera iki ibi ngibi muri kuba mwabikora. Ubwo Rehema niko kuba yatangira kubwira mama w'umusore ati mbega abagore bikunda, ati murikunda cyane rwose mugakabya, ati ndebera ukuntu witwaye ariko. Ubwo mama we niko gutangira kuba yabwira Rava ati ase Rava wabaye iki, ati kubera iki waje kuba wahinduka gutyo. Rava niko kuba yamubwira ati mama ntago nigeze mpinduka habe na gatoya, ati ahubwo njye nahoze meze gutya, ati sinzi impamvu utigeze ubibona ahubwo. Ubwo barakwereka umusore wacu ahangaha. Rehema yatangiye kuba yamubaza ati se sheri ibi bintu uri kuba wakora, ati ingaruka zabyo uraziteguye, ati ibintu uri kuba wakorera mama wa Queen kandi mwe mwarabanye mu butoya bwose ndetse mukanakundana, ati nta kintu uri kuba wakishinja bizakugiraho ingaruka mu gihe kizaza. Ubwo muri ako kanya Rehema atangiye kuba yamubaza ibibazo byinshi. Umusore yatangiye kuba yababwira ati ubungubu guhera aka kanya, ati njyewe na Queen turasozanyije, ati njyewe na Queen turarangizanyije. Kumbe barakwereka muri ako kanya umukobwa wacu Queen yari ari kugera aho ngaho asanga mama we bamutaye muri yombi ndetse bari kumukanda, ndetse na mama w'umusore ahagaze aho ngaho. Barakwereka muri ako kanya Queen nta kindi kintu yigeze akora, yahise akanda 110. Ubwo ngubwo mbanza ari nimero ya polisi y'iwabo. Arangije atangira kuba yahamagara aravuga ati njyewe nibanyita Queen, ati amazina yanjye ni Queen, ati ndashaka kuba naripotinga ahantu hari kuba habera ibyaha. Barakwereka Rehema wangaha akanyamuneza kari kose ari kuba yavuga ati ubungubu ngiye kuba nakiberaho ubuzima bwiza, ati burya ko kamahirwe abona inyoni, ati none reba abangaba babashe kuba bayajugunya. Barakwereka ahangaha mama Rava we yakomezaga amubwira ati Rava mwana wanjye, ati ko imitungo yose nayiguhaye, ati waretse umukecuru w'abandi akaba yagenda. Ubwo ngubwo umusore yakomezaga amubwira ati mama, ati ibi ngibi birahagije, ati n'ubundi wowe nta muntu uza kuba wamenya ibyabereye ahangaha, ati ibyo nakora byose ntawaza kuba wamenya ibyabereye ahangaha, ati rero wowe nakubwiye ngo va muri ibi. Ubwo ngubwo Rehema we ibyishimo kureba byari byose ndetse yanezerewe avuga ati ubungubu njyewe, ati ngiye kuba nabaho ubuzima bw'abana b'abakire, ati mbega ibintu byiza, ati mbega ukuntu bitangaje, ati ubundi gute kuvana mbere nari narisanze muri ubu buzima, ati kandi ngenda bizi, ati umusore wawe cyangwa se umuhungu wawe arankunda cyane ntago ari nka kariya gakobwa yajyaga abeshya. Ese mwumva amagambo bari kuvugira imbere y'umukecuru. Ndetse mama wa Queen yatangiye kuba yahaguruka arababwira ati witangira kwishongora ngo utangire kuba waserebura, ati akanya kariko kose nawe ibingibi wabivamo, ati hakaza undi nkawe. Rehema niko kuba yarakarara amubwira ati ariko wa mukecuru we, ati mbanza ufite nawe ukunda kugira amagambo atari meza. Mukecuru atangira kuba yagashata ingumi zo munda, karangije karamubwira ati ubungubu ninjye utahiyongeye kuba natangira kukwigisha isomo. Kumbe kazamuye uruki kagiye kuba karamukubita. Mama w'umusore niko kuba yagasunika.
ubwo n'umusore asunika mama wiwe arangira amubwira ati mama ati gabanya kuba wakitwara gutya, ese intambara y'umuryango yo iraza kuba yarangira gute, biraherera hese, biraza kurangira Queen nawe yisanze muri ibi bibazo. Dukorere subscribe, comment na like ni ingenzi cyane, ndetse nubasha kuba wakishimira iyi nkuru cyane uze kuba wayisharinga kuri bagenzi bawe.